你会想起阿秋，你有推开的热浪，伊咪爸爸罗尼亚，阿卡图苏扎纳西。Ikaze mwebwe mwese mubana natwe turabakunda cyane hano murabibona ko turi kuri kamera turi kuri kubitangaza makuru rwose bibiri turi kuri Kwizera Yesu TV online ndetse na Adonai 250 TV no bufatanye ni ngombwa ko itangaza makuru yuryagize uburyo bwo gufatanya guhuza imbaraga ndetse no guhuza ibitekerezo cyakerekezo kiba kimwe uko twese twaduharanira kugira ngo habeho uburyo bumwe kubundi tuvana abantu mu bwiza bajya mu bundi cyane cyane mu myumvire itandukanye. Imbere yacu murabibona ko turi kumwe n'abantu rwose badasanzwe. Iyi si ya none ifite ibibazo bitandukanye ariko reka tujye mu isi y'iyobokamana. Isi y'iyobokamana ifite byinshi abamo dusha twinshi amadini n'amatorero ngo ya Gikristo. Nshyizeho ngo kubera ko njyewe ntabwo na namwe mbashyigikiye umunyamakuru tuba turi ba netre. Tuzagira umuntu ugira ngo njyewe hari amadini, idini bisaba ngo abanyamakuru tubyitondere tube netre. Hato tutazafana idini rimwe tukareka irindi cyangwa abashumba bamwe tukareka abandi. Iyobokamana rifite udushya twinshi cyane mujya mubyumva ko n'imyiryane n'ibibazo byinshi byenda bigaragaramo ni mu iyobokamana ni mu madini muri ba bashumba muri ba pastoro mu ba bantu b'abapotre n'aba bishop gutyo amazina bitwa ni menshi cyane twabatumiriye abantu badasanzwe murabona hari hari umukozi wa ni pasteli agiye kwivuga hanyuma hano hafi yanjye anabaraza kwivuga ntajya kuvuga ngo ni runaka ahubwo reka tubakire batubwire ku kibazo gikomeye cyane cy'udushya dutandukanye dukunda kubera mu bisata by'iyobokamana cyane cyane mu matorero habamo udushya mu gusengesha n'udushya kuririmba n'udushya abaririmba bimonyagura n'udushya abagira gute n'udushya baravuga ari ibintu ugasanga biragenda bitandukanye mo gake gake n'iby'umurongo wa bibiliya ivuga reka tubanze tubakire kuri hirya tuhere kuri mu pasteri kuko iyo uriho kumuntu mu pasteri abapasteri bakunda imyanya yabo ngo barabyerejwe turakwakire pasta muraho muraho neza na mahoro y'Imana nge nitwa Clément Bagemahe nange nitwa Nions Macode mhm pasta mhm ego Miracle Center. Urakoze cyane turakwakiriye Kwizera Yesu TV ndetse no kuri Adonai 250 TV. Urakoze cyane Kwizera Yesu TV na 250 Adonai. Ego. Tuboneho gusuhuza rero abadukurikirana kuri Kwizera Yesu TV ku isi yose tubasabe bakoresha subscribe n'abakunzi ba Adonai 250 abakunzi ba Kwizera Yesu TV bakore subscribe kuri Kwizera Yesu TV ni ikinyamakuru kivuga butumwa gitanga ibitekerezo cyane cyane aho dusangaho umusaza Dr. Pastor Kanyabigega Cyrus Rasi na mama wiwe na madamu wiwe madamu Kanyabigega Financia nawe ni pastoro aho turabasuhuje abakunzi b'itoro rya Kwizera Yesu abakunzi b'itoro bayoboye muri Amerika leta ya Ohio Adonai Adonai 250 TV 250 TV ndanezero rero yego kuba nicaranye n'umukobwa umukobwa kuko kuri jyewe ndi umubyeyi ndi umubyeyi wabyaye cya mbere cya kabiri ndi umubyeyi w'abantu benshi abakristo b'abakobwa abakristo b'abadamu nabifite n'abambyaye ariko mbita abana banjye mbisubuka ubwo rero ndi kumwe n'umwana w'umukobwa witwa Riza kuba muduhuje na Riza muri iki kiganiro ni ukuri kandi azatubaha umugisha Riza ngo uhaye ikaze muri iki kiganiro ari kuri bivuga arivuga mu kanya reka mbere ariko afite abakunzi benshi hari ahantu kuri ziriya kamera hariya muraza kubigara muzabirebesha like zabo muzabirebesha za subscribe bazakora ku Riza yego na Pastor Claude okay muhuje ufata inkuba ukayihuza n'ikirasi nziko nabyiza murakoze cyane ntabwo twabimenye ngo inkuba ninde niba Riza fasite inkuba ninde inkuba nigeye murakoze cyane inkuba mu kwezi Pasteri turakomeje
warumaze gukora presentation yawe turakwishimiye cyane Liza turakwakire cyane mu kwizera Yesu TV ndetse muri Adonai 1050 TV ikaze urakoze cyane kuba dukurikiye wabibwira rero Yeni twariza umuntu utanzi rwose yaba mpemukiye ari wa mbere se ari bwa kubonye televiziyo oya nta muntu mbona bwa mbere benshi bakuzi mu biki no mu mitima yabo ntemberamo mu bakuzi mu biki abantu banzi muri byinshi Liza banzi nk'umukinnyi wa filme ndumwe actrice abandi banzi inzungu z'ikibuno abandi banzi narakijijwe ni byinshi banzimo ntabwo nabivuga ngo mbirangize yego uri umukobwa uri umubyeyi ngende umufiemere okay uri umubyeyi rero sibyo niko bimeze yego urakoze cyane turabakiriye mwese rero haba Pastor Claude ndetse na Liza turabakiriye Pastor murakoze cyane murakoze hagataho ngaho tufite byinshi cyo gwandana namwe bijyanye nibera mu gisata cy'ubukamana ariko cyane cyane twibanda kudusha tubera mu matorero mu misengeshereze ibi mubona abagenda bakora Pastor kuki mukunda kugira udusha mu misengeshereze yanyu nibibazo bitandukanye ugasanga mu gukora ibintu bisa nk'amaji nuko bera iki murakoze cyane bagemahe uragira uti kuki mukunda kugira utuntu dushya mu misengeshereze yanyu mu bintu bimeze nk'amaji ariko ntabwo nabimenya kereka ubinsobanuriye hanyuma nkabona ibyo nsubiza urakoze cyane turi kumwe n'umusista wacu hano ni Liza Liza wakijwe gute byagenze gute hari udushya twinshi twagiye tuba mu torero tuzi ko hari bimwe ufiteho ubuhamya tubwire kuri iyo ncama cy'ibyo bintu nakijijwe gute nakijijwe neza nyine nk'uko erega reka nkubwire buri kintu cyose umuntu akora agikora kubera impamvu niba ukijijwe n'ubundi n'aba pasiteri ubu ngiye kuvuga abo cyangwa kubera turi kumwe ndabivuga njyewe ibyo nshaka kuvuga ubu ngubu aba pasiteri nimba bakijijwe koko ni Imana ibizi nanjye niba nari nkijijwe koko ni Imana yari ibizi niba kandi banabeshye bafite impamvu babeshye njyewe ntabwo nigeze nkizwa byanyabyo ahubwo njyewe nakijijwe nshaka amafaranga kandi izina ry'Imana iyo ririshishije urarya niyo mpamvu ubona n'abantu bose babigize umwuga urumva ubwo rero njyewe ntabwo nari nakijijwe nashaka kurya amafaranga kandi koko narayabonye n'ikibazo nari mfite kirakemuka urumva kandi ntabwo nabyijyanyemo nabijyanywemo n'abamwe mu bapasiteri byabakugendekeye gute ku buryo turagira ngo tuze kubaza pasiteri utwo dushya wowe watubayemo utangiye no kubivuga ni ibiki byakubayeho ku buryo unavuga neza ko wakijijwe udakijijwe ahubwo ugiye kwirira amafaranga kandi ayo mafaranga yakugejeje ku cyo washakaga mbese niba umupasiteri akubwiye ati uzaze gusengera iwanjye ukagenda wagera akakuganiriza akakubwira ati nge ndashaka ko nzajya nguha amafaranga runaka umubare uyu n'uyu ariko buriya ninjya ntangira gusenga ujye ugagara uvuge ko ufite abazimu ugagara wikubite hasi nanjye rero nk'umukinnyi wa filime rwose kugagara ntabwo byari igitangaza kuri njye hari aho wigagaje se bazajya no kuri YouTube bazabibona ariko nago nabamamariza nago nabamamariza ariko barabizi ku buryo habayeho n'ikibazo cy'isebanya ku buryo harimo umukobwa waje asebya mukase abeshya ngo nabazimu ngo amuteza kandi ari amafaranga yahawe runaka wenda nge ntarinze umubare ko nge narinze yange ngomba guhabwa aramusebya aramubeshyira ngo araroga ngo agira ate kandi abivuga afite restora ibyo bintu bijya kuri YouTube urumva nta muntu wasubira kurya iwawe ibintu byaciye no mu manza cyane n'ubu nkeka ko bitari byanarangira kandi byakorewe mu rusengero nyine n'ese uwo mupasiteri nimba njye yarankubise ibihumbi bwa mbere abantu banzi murabizi ko nari mfite herena hano hano ku munwa yambwiye ati ngenda guha amafaranga 300,000 ukuremo iryo herena uvuge ko naguhanuriye ko ubundi yarambwiye ati ndaguhanurira mvuge ko Imana iguhaye 300,000 ndakubwira ko Imana idashaka iryo herena umbwire ati ntago narikuramo mubwire ati umbwire ko iryo herena kurikuramo bihenze mpite nguhanurira ko Imana iguhaye 300,000 ndamubwira ati se pasite nuyampanurira sinyabone ko twarwanira hano mu rusengero
mwabuvugaga muri mu biro twahe turi kumwe yego yego aho ngaho ku rusengero ko hanze nyina abakirisi tubatu erega abakirisi mubeshywa byinshi mupanga gutekinika mupanga gutekinika dupanga kuntu nyina amatora azaboneka ako yasanzwa naye arya ngewe yahobagizaga birangije arambwira ati ndamwe yatuye umpanuriye sinyabone arambwira ati ndabize ugomba kuyabona ati wowe ntugira ikibazo nge ndayakwihera yara yampanuriye ubwo nari najyanye n'abakobwa babiri nabo banyetse iryo torero bamwe bo nta kintu umwe yarabizi wajyanyeyo mukuru wanjye we yarabizi uko bigenda iyo ugezeyo ariko mukuru wanjye we ntabyo yarazi noneho arambwira ati mukuru wanjye arambwira ati sha urumva nyine umuvandimwe wawe umwifuriza ikintu cyiza cyose wabonye yambwira ati sha wambabariye nkakwerekana umujyana gusenga ndiko bazagusengera simi gakira ubundi aka kantu niko kabanteza aka niko kabanteza n'agapompi yambwira ati nuvuga ngo umuntu wese ubonye ahantu hari ikintu cyankiza simu abizi ko kubera ukuntu bazi ukuntu inzengereza kuri mbabaza aba yumva yanjyanayo yambwiye ati wambare nka kujyana ahantu bakagusengera ugakira sima atuzi ko basengeye umukecuru bambwiye ngo akajya acira ibintu by'udushinge n'uduki ati nawe uzi ko asima yakuvamo ntitugende ntitugezeyo umupasiteri tuba aba yambonye nawe yari yambonye ko nta bintu by'imitwe wanzanaho abatangiye kunshyira muri diro nge ntago nari kubyanga yampanuriye ayo mafaranga ambwira ko ari nawe uri buyame namwe tutayamaye tuzarwana imbere y'abakirisitu ibintu twakoreye inbox tubishyira kuri status nta muntu utazabimenya ati saw turacyari mu dushya tuba turagiye turasenze arampanurira agira umunsi wo kuwa mbere uwo munsi wo kuwa mbere asengera abantu buri muntu ku giti cye muragenda muba mumeze nk'abagiye kwipimisha sida muragenda mukicara nka gutya muri sale umwe akajya haguruka akagenda bakamusengera mbare ibyo bamuhanurira bakabimwongorera nta wava atamuhanuriye mbare ibyo amuhanurira akabimwongorera agahita haguruka akagenda ni gute imana yagutuma ku bantu 800 haba hari abantu bameze gutya na nubu kandi bose umuntu uzabishaka azahamagaye kuri telefone yanjye mamujyana arebe ngiye mutazajya ngo ndamube ngo ndababeshyera abapasiteri n'ababeshyi n'abanyamitwe n'abakoboyi wenda si bose ariko ni abakoboyi urumva bagushyira hanze no mupanga diro twarayipanze tumaze kuyipanga turaza mu rusengero aransengera ampanurira ya mafaranga ndataha amafaranga ngeze ubwo urumva natahanye na babandi kuko ntibyari ngombwa ko bamenya ko nayafashe twaratashye tugeze mu rugo mita njya muri salo ndi muri salo barampamagaye arambwira ati turabonana gute ngo ya amafaranga ndamubwira ati se wayankire kuri telefone ati wapi kuri telefone ntabwo bishoboka n'ubwo binashoboka nafashe moto nasanze aparitse abantu bazi Kigali bakase umujyi nk'ukwese yakase umugati barahazi namusanze aparitse hano kimisagara munsi yo kwa Gisimba Nyamirambo ni nk'ahantu ahita Nyamirambo hantu bita kuri kontineri niho nasanze aparitse ahita mbara inote yanjye ya turuwasa mpita mvuga ati bya bintu birimo shuwadiru birimo shuwadiri n'akazi ndataha iherena njya mu mujyi barikuramo hashize iminsi duhita tujya gusenga ku cyumweru tugiye gusenga arambwiye ati noneho wowe ndaguhereza ijana uruhaza kuza kugagara urumva wowe kufite abazimu yarasenze arasenga ariko usibye no kugagara kuko yarankanze kuko yarantunguye nuko twari dufitanye diri yo kugagara urumva wenda ngafatiraho ariko yarantunguye yarankanze nagiye kubona ari kubwiriza andi babahagaze ni kuri stage harya ni kuki babari ni kuri stage to kuruhimbi okay. Nagiye kubona mbona arasimbutse ati wa mukecuru wa viruhande y'uwo mwana manya data ubwo nanjye mpaguruka niruka ndakebaguzwa nshaka uwo mukecuru mpita nibuka ko turi muri dini mpita ntangira nyine kugagara nigira umusazi bakayamfata ni have uwo nyine ijana ryanjye naryo ndaritsindira nibwo rero diru y'agakiza nabonye iri kurya ngiye nkomeza muri uwo mujyo mbonye itakirya ndavuga ati reka da ubivamo nongera ndagitigisa
utigeze giki ikibuno ubwo rero atatukiraho uturikiraho pasteur turi hano udushya tugenda tugaragara mu matoro wari twatangiye kubihakana ariko uwe byagiye mukorerwa ibyo bintu bimeze gute mwebwe iyo mubona mubikora ngenda ushobora kuba utari mu babikora ariko niba unabyumva bikorwa kuri wowe ubifata ute ndumiwe arabeje se nyarwanda cyo umugani ngako yaravuze ngakumiro nitushe nakwegera microphone umunyarwanda yaravuze ngakumiro nitushe byukuri ibyo rizavuga sinari impari ariko nange hari amakuru amwe nakiriye ko muri Gasabo no mu kare ka Nyarugenge hari insengero zimwe na zimwe zikoresha ubwo buryo nawe amakuru urayafite ayo makuru nayo yumvise ntabwo ari rizawa yavuze iryo tekinika uryumva ko rimara iki ku bari aba pastor babikora mba urumva akenshi uzumva abantu biyita ngo ni ba profete kijya kubyica benshi biyita ngo ni ba profete kavuga ngo ni umuhanuzi w'Imana ndi umuhanuzi profete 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 ubundi umuhanuzi reka mpere ku mupfumu umupfumu ikiranga umupfumu iteka iyo ugiyeyo akubwira ikikujyanye icyo nicyo kikubwira umupfumu wariwe ariko uwitwa umuhanuzi buryo umuhanuzi n'umupfumu ntaho batandukanira ntaho dutaniye rwose kuko umuntu wese witwa profete twe tuvuga ibyatambutse tukavuga ibihari tukareba n'ibizaza ubwo uwo nuwagenderewe n'ubuntu bw'Imana n'uw'Imana yihitiyemo yatoranyije ikamugira umuhanuzi ariko niba umva umuntu buri kanya ngo ndi umuhanuzi w'Imana ndi umuhanuzi w'Imana ndi umuhanuzi w'Imana ndi umuhanuzi w'Imana menya ko uwo ngo ari muri za tekinike zaritsa muri makere yawe wemera ko ibyo bintu bijya bibaho ari izangizo tekinike ni z'abapasiteri oya za tekinike nyine wavuze so urumva rero umukozi w'Imana bibiri avuga ngo bamwe yabahaye kuba intumwa abandi kuba abahanuzi abandi ababwiriza butumwa abandi abungeri abandi abigisha ariko akesha uyu murimo wajwemo ujya gusanga ugasanga imvumbu kirashyamba ngo ni profete uwari umumotari mu muhanda byanze akajya kuba ngo ni profete uwari umuyedi ubuyedi bumukubise hasi ngo ni profete ugasanga umuntu runaka aravumbutse baramuciye mu itorero baramutenze yenda atengewe muri ADPR yari umusambanyi itorero rimushyira hanze yarangiza akajya gushinga hirya aho batamuzi ati ndi profete kanaka ukivuka profete ntuvuge za bishop na za revera n'aba revera banza wumve ni bishop profete na apostle profete ni pastor profete ibyo byose baciriwe hiteka ayo magambo yanditse mu gitabo cya Yuda igice cya 44 kuko ni igice kimwe ngo be ngo hari bamwe baje bomboka muri uyu murimo w'Imana ngo bene abo cyakora bamaze gucibwaho iteka bene uwo ntatinya gukora icyaha ahageze hose urabyumva neza bene uwo ngo ntatinya kuba yafatariza atiriza yabonyereza kuri kamera riza ma happiness eh riza vuze ko ari fiyeme goma happiness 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 umwe bashinguye umwe bashinguye ese sinumvisha mutabaza avuga ngo prince kid ngo yarapfuye eh mu kigado yatanze eh mu muri za nani eh kuri jaras tv biriho koko nibyo yarabivuze so urumva rero icyo twenda kuvuga ni igiki bene abo ngabo bibiri avuga ngo muzabamenyera ku mbuto bera zabo Yesu yaravuze ngo ndi igiti namwe muri amashami nuvuga ngo ndi umuzabibu w'ukuri namwe muri amashami nuvuga ngo rero abatweraho twebwe ubwacu baza ari ibibabi icyo kintu wacyumvise neza turama nuvuga ngo Yesu Kristo ni umuzabibu natwe abo yatumye turi amashami nyuma y'amashami habaho n'ibibabi hakazamo n'imbuto rero za mbuto ziza kuri ya mashami nizo zigomba kuba zigaragaza agakiza niki Yesu yarakijijwe ntakirijwe ibyo avuga ibyo akora imigendere ye imirire ye Bibiliya ivuga neza Dawidi yaranditse aravuga ngo mbese aho mu byurya aho ubaha Imana ese aho mu byuvuga aho ubaha Imana ese aho ugenda aho ubaha Imana so urumva rero bene abo ngabo nibo bashaka umuntu umeze nkariza urakoze cyane bizana bakavuga ati nanjye ni business kuri business uriya wazi wamwa uriya avuga ko yahamagawe
uriya nawe ahamagaye Riza wabyumvise neza noneho Riza uyu arashaka kashi ntashaka wazamurika imbere y'Imana arashaka amafaranga Riza nagaragara karwaye abadayimoni bakarande bo mu miryango akikubita hasi akabirifuru biragaragara ko profete yamubonye nk'umu yamubonye imizimu arimo arananiza iyo mizimu kandi cyo giye Riza azavuga ngo ya ya navuye aha nakanaka nikara kuko kandi arabitubwira urabyumva abantu batazi Riza urumva ba bantu Riza nawe atazi Riza nawe azavuga ba Tanzania ko yagiye Tanzania ko byaturutse Tanzania ariho byoherewe cyangwa byaturutse mu kibitoki cyangwa byaturutse ku nkombo ibintu nk'ibyo bene abo rero barahari icakoza bene abo bene abo ngabo ni ntuze ni amasoka kama ni ibicu bihuha n'umuyaga bene abo saba koze ibimana kandi barahari urakoze pastor ubwo ubwo buryo bwo kwihangira imirimo nk'iyo ngiyo ubwo nabwo bugomba kwibazwaho ari ibintu bya bivuka cyangwa kwihangira imirimo imeze gutyo gutekinika Riza wavugaga ibiki kugira ngo abantu bemere koko mazimo kuri yarambaza gato wa mudayimoni urindi gahita mvuga izina ubwo iryo nabaga nibuka n'iryo navugaga urugero hoya nese niba bashati uwe dayimoni uri muri uyu mwana urinde ndikora dina ndikora deta we ndikora dina none ta bekosirata na wagahita yuzura umwuka gahita avuga ngo fire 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 nange ni win week capacity ni win week eh kandi muri deal ndakubwiye ngo ni business kuri business umu pastor wumva afitaye azamamagara nge kugagaririwe fakura umva kerema bibiri yavuga ngo ubwami bw'Imana butukwa mu bapagani buzira twebwe wabyumvise neza so urumva niba umuntu afashe ibihumbi 300 akabihariza Riza arahita agenda ashinga kabari araguramo firigo y'ibihumbi 100 ahita yishyura byibuza inzu ameza ngahe abafite uturi twe ku ruhande ahita ashinga kabari wabyumvise abazakomeza no ku muhanda abazakomeza no ku muhanda kuko ikindi gihe niba muhanuyemo abazima bakikubita hasi ubutaha azambwira ati vuga ko nakukoreye igitangaza kiri iki kikaba cyarabayeho urabyumva neza ubutaha azaza yamugaye azaza yamugaye noneho naza yamugaye azajya kumugurira n'imbago amukize Riza yizireho Riza tubwize ukuri turi no kugenda dusatira n'umusozi kuko twavugaga udusha tubera muri aya matati muri aya matorero avuga ko ari aya gikristo hanyuma diru mwarayikoraga wayikoze nka kangahe yewe nayikoze nka gatatu noneho haza kuvuka amakabazo kuwo muntu nyine wabareze yabareze he yabareze muri ribu none sande hantu warega umuntu ni yabareze muri ribu amaze kubarega nyine urumva pasiteri nge kuko nayo nzi ko tubeshya noneho nuwa mukobwa sebya nyasenye ni mukase nayo nabimubwiye yamusebeje kandi mu ruhame eh mukase rero antanga w'umutanga buhamye kuko yari umuntu twakuriye muri karitsiye ari umubyeyi twakuriye imbere turyiwe tugira gute bagenda iwacu antanga w'umutanga buhamye rero ntago nari kugira kumenya ko nagiye kugagara imbere y'Imana mbeshya ngo ngire no kwanga kujya gutanga ubuhamya bw'umuntu urengana gihe utanga ubuhamya imaze gutanga ubuhamya pasiteri abivumbuye urumva nange sine busubire mu nsengero rwe mwese mutandukana kandi waracyakora aracyatekinika umva da umva nawe ra none se Riza tubwire ni bihe bintu bya afate wanenze muri iyo mikorere nibyo washimye muri iyo mikorere ibyo nanenze bya mbere nuko ayo mafaranga akuraho ngaho byibuze nubwo abeshyera Imana ayo mafaranga akayabona nuko nta nicyo byibuze ayakoramo gishimisha Imana urugero nese niba adashobora niba mu rusengero rwe usanga hari nk'umuntu waje kwasengera aturutse ibumbogo n'amaguru ko basengera Inyamirambo akaza n'amaguru agataha nandi afite akana ahetse gashonje karira abizi ko ari mabeshya ngo arimo arabasengera kandi ntabyo abasengeramo muri ayo maturo ntiyagakuyemo n'ibihumbi 10 akamuhereza atakira nugera mu nzira ugurira umwana aje muri make ubona nk'ubwe sikora se ubwo buryo bwakora bitamubwe sikora se bitamubwe sikora watanze ubuhamya se bigenda bibyerekera gutuma pasteli ntango ubuhamya aho ngaho kuri ribusi nge ntango ubuhamya bafite ibihano bye bamuhaye wenda nuko babigenje simbizi kuko bafite icyo bamuhanishije cyangwa se bikaba bigikurikiranwa ntago mbizi ko byakomeje
Shuti wakoze budukurikiye kuri izi televiziyo zombi ni ibibazo bikomeye bikomeye kugenda bigaragarira mu nsengero mu gisata cy'ubukamana hari udusha twinshi cyane uzasanga kenshi dutara n'inkuru z'amadini z'aba bapastoro baryana bakubitana bagira gute banirukanana byinshi bakagira ngo abanyamakuru ngo twabajeho ngo tubagendaho nyamara nono batangiye kujya batanga n'ubuhamya abagiye babikorerwaho uyu ni Liza akina amafilime nk'uko mwabyumvise ariko nano urumva ko yakinnye n'ubundi na za filime zo mu rusengero ati rwose yigagaza ubundi agakora udushya dutandukanye pasteur ibi bintu mu byukuri uvuga ishukuri iri technique ubona atari ubujura bubaho abapastor n'aba prophet n'aba bishop bakoresha bamwe atari bose mu kwiba no guhuguza ubwesikuru bukoreshwa akoreshwe mwitwaje bibiliya n'ubwo buhanuzi urakoze cyane Clema mu byukuri Yesu yaravuze ngo abanjye ndabazi ngo kandi bafite ikimenyetso kandi koko abanjye ndabazi nuvuga ngo Yesu yaravuze ngo abanjye ndabazi kandi bariho ikimenyetso hanyuma Dawidi nawe arandika aravuga ngo mbese imfatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki igihe imfatiro zasenyutse igihe uwitwaga umukozi w'Imana yamaze kugwa akagusha n'abandi igihe uwitwaga umukozi w'Imana ariwo bakabaye intangarugero ariwo bakabaye ahagara hariya bakaba bandebereho Yakobo yaranditse Petro yanditse aravuga ngo turi inzandiko zisomwa n'abantu bose nuba ngo hari abantu badatinya gukorwa n'isoni arakora ibyaha ku bushake arajya ku karubanda bikore arajya mu kabara bikore arajya mu maroja bikore ara nuko ngo ni nyina ndarwemeye ako tukiraho pasteur hari umuntu umeze gukoresha ikiganiro aravuga ngo ntago aba pastor n'abashumba ngo ntibari bagira aho satana atageze imyambi reka twemere ko nabo bagira intege nke kuko nabo nabantu ariko hari byo ndi kumva njyewe birimo projet umushinga wo kwiba abanyarwanda wo kwiba abantu ari naho batekinikira nabo bajya numva inkuru za diaspora ugasanga ari abatekinika gutyo bazi ngo abantu bakaze bakora ibitangaza nyamara bari kubatekinikisha nkabariza nabandi ubwo bujura ubona buri muhe kategori muri rwa mategeko ya bibiliya na igihe voler qualifié ni so de voler qualifié ni voler qualifié cyane hubwo umva bagiye mahego urabona nko muri 2018 Minaroke na RGB ngire ngo ibyo bigo ministeri y'ubutetsi bw'igihugu n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere myiza imiryango RGB bajya gufata ngo bafunge insengero zitujuje ibisabwa n'ibyumba byasengeraga mu ngo z'abantu nibyo byari byamaze kuba kwimonogoza hari mu busambanyi umuntu agasanga ngo afite icyumba cy'amasengesho ugasanga cyahindutse amacumbi ya roji adabyo mwe bitaga kuderivera abagore n'abakobwa aha za deliverance rimwe na rimwe so ugasanga rero abandi ugasanga niba pastoro umuntu yari umuririmbyi mu rusengero yafashe umukobwa ku ngufu umukobwa kuko yabuze uko abigenza aremeye bararyamanye pasteri niba bimenye bigiye mu nama y'itoro bati buhagaze gatoya ubanze wongera usenge Imana ikugaruta ugusengera Imana akaba arasohotse akabasohokanye korari kuko yamwemeraga yenda yari umunyamasengesho abantu bamwizeragamo akaba arabasohoye akaba agiye akodesheje inzu akodesheje ahantu mu kabari mu kanya barasenga nimugoroba haraba harimo akabari cyangwa ugasanga ibintu nk'ibyo rero ibyo byose rero biri mu bintu byatumye leta ikanura amaso noneho ibizamo nibyo ngibyo urumva ni ikibazo gikomeye cyane muri sosiyete nyarwanda ni ikibazo gikomeye cyane mu itoro ry'Imana ahakaboneye wagakiza ahakaboneye ubujyanama ahakaboneye uburuhukiro Yesu aranditse mu Yesaya 40 aravuga ngo muhumurize abantu banjye mubabwire amagambo y'urutsi imitima mubabwire ko iby'imuhana intambara bishize ariko urumva nyirizina intambara zikomeye zirazanwa n'abantu bakoze Imana muri twebwe bakoze cyane Liza tukiri kumwe turasatira n'umusozo onshuti bakuru zimukurikiye kwizera Yesu TV ndetse na Adonai 250 TV umufatanye bwacu nkuko twahuriye ahantu tuba dukora ibiganiro mu byukuri hari ibibazo bikomeye cyane Liza kuri wowe ati byarangiye tugiranye bifu unabivamo kuko utahinduye ugiye kugukira udukino ku bandi ba apotre cyangwa ba pasteur nge ntago ibyo ngibyo ariko ubundi byari bisanzwe ari akazi kanjye ariko nanone nyabonye ntago nari gusiga nta yahitanye ariko tuvugisha ukuri nkanjye ushobora kunjyana nayo bakankora igitangaza ikihe gitangaza se bagukorera kugenda uri mu kigare cya bya bindi wabonye ngagaramo bikarangira
uhora utura buri munsi saa sita na ninjoro ngo tanga amafaranga ibihumbi icumi ngo duhesha mukozi w'Imana umugisha ngo wabwirije aha ugahora ugendera muri icyo kigare mpaka ubitangaza uzabikorerwa nande kuzabikorerwa n'Imana nk'uko yari isanzwe ibigukorera utaranajyayo uwo muntu se nanubu aracyabikora ntago mperukayo pe ntago mperukayo ariko ntabwo mperukayo ariko se kuki mpamamariza ntago hamamaje ahubwo tuvugira ngo abantu bamenye ko ibyo bintu mubikora babikoresha oya si ngombwa ko nuko tugira gatokerega kugira ngo batajya kwizera bitari byo kwizera uzabishaka kuhamenya zamamagare yitwa ndese ntabwo namuvuga izina erega ku mention ngo umuntu mu kiganiro ntabwo ari byiza did you know that none tuzamenye gute rero ko abantu badakomeje kugenda boshywa bajya burani nk'umunsi nko kurindagiza abantu niko nabyita urumva icyo nabwira abantu icyambere umuhanuzi akubwira ibyakubayeho atakubaje ngo ariko ko mbona mu muryango w'iwanyu ngo burinde muntu wapfuye mu muryango w'iwanyu yamukubwiye se ko yamubonye ko ari umuhanuzi niba ari nyoko wapfuye nakubwira ati ndabona mama wawe yarapfuye uhita ubyemeraho cyangwa umutamarizaho nakubwira ati ndabona so wanyu yarapfuye ubyemeraho cyangwa umutamariza ariko akubwira ati ninde muntu w'umugabo mbona mu muryango wanyu wapfuye ubuse abapfuye nibangana iki ubu hari umuntu uba ku isi hari umuntu uba mu Rwanda udafite abantu bapfuye tujye tubwizanya ukuri undi muntu akakubwira ati ndabona unyura ati niyihegereza wanyuze ubuse umuntu agiye imageragere agiye gusura umuntu imageragere mu murenge wa mageragere mageragere ni umurenge ntabwo ari gereza hubatse gereza ariko ni n'umurenge wa mageragere ugiye gusura umuntu w'inshuti yawe imageragere mu baturage basanzwe ntiwanyura kuri gereza ya mageragere ugiye mu Rubavu ntiwanyura kuri gereza ya Ruhengeri ukayireba Nyakiri bakubwira bati hano hejuru ni kuri Nyakiri gereza Nyakiri ugiye i Muhanga bakubwira bati gereza ya Muhanga umuntu akavuga ati ndabona gereza ndabona unyura kuri gereza niyihegereza wanyuzeho so ubwo si ubuhanuzi ahubwo ibyo ni itangiriro ryo kwinjira ryo kugira ngo bibe abantu ubwo bwese kuri se mukora muri abapastoro nawe ngo ushyizemo mubikorera iki mapastoro ibi bintu bakora ubona biganisha he abantu ibintu ubwo nibyo bizatuma abantu barimbuka ariko ntiwamenya hanyuma yere na warivagemo uzarisubizamo cyangwa waburiye iki ntarisubizamo ntarisubizamo warisubijemo nzarisubizamo nesa wazarisubizamo nzarisubizamo nye warariye amafaranga amafaranga se nari ubu ndacyayarya najya gukurega se yehehe azajya ku azajya kunega avuga ko namugize ne wamuririye amafaranga kandi byo mwumvikanye ubirenzeho ibyo twumvikanye mbirenzeho ubwo se azasobanura muri iyo leta azajya kundegamo azasobanura ko ayo mafaranga yamaye kugira ngo nkuremo iherena kuko uyu munwa ngufatanyije n'umugore we kuko ngufatanyije n'umukobwa we kubera yuko bimeze Baste Riza arashinja mwebwe ibi bintu urabibona gute reka Riza ibi bintu ngereka mbibabwire mwaba pasiteri mwe wenda si bose mwakoze cyane hano rero twumiwe nibibera mudukara bajye bahe icyo nahari kintu navuga tukiri muri iyi si bibi ravuga ngo tukiri muri iyi si dufashe igihe mu ntambara ahubwo twebwe ndasaba ribu inzego z'umutekano nazo zishinzwe kureberera abanyarwanda zishinzwe kumenya umunyarwanda kuko niyo mpamvu habaho ubuyobozi umuyobozi w'umudugudu nicyaberaho n'izindi nzego zikazamuka hejuru mu birere iyo ngiyo rero nuvuga ngo ninde muntu ukwiye kureberera umuturage w'injiji utajijutse mu by'ijambo ry'imana oya nubwo atamenyeje ariko ashobora kugira igwinjiji urumva nk'ubwo ngubwo niba uyumvanyemo abadayimoni urabyizera kandi batekinitse kuyobya rero kuyobya ntabwo bisaba uwize masters ntibisaba umuprofeseri ijambo umuntu ijambo akaribikeza kayobya umuntu nakubwira ngo ubuhanuzi n'ubuhanuzi nahesheninge ikintu akigweho hana kukubaza abaza ngo ariko ngo ndabona ngo niki cyabaye iki niki ngo urubyaro ruravugaho iki urubyaro ruravugaho iki se abantu ubuzi ibyo avuga ku rubyaro ni iki ubucuruzi uravugaho iki nakubwiye ati mbonye ubucuruzi cyangwa mbonye uhomba mu bucuruzi ucuruzi dusoza bagira inama bagenzi bawe bameze gutya navuga nta uhanu wahanutse uwamaze guhanuka we ntabwo wamuhana ariko uwamaze kumva ko ibyo akora atari byo yahindukira numva yahindukira akabivamo bibiri bavuga ngo niba atavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira hanyuma Petero nawe arongera aravuga ngo nuko ngo turi inzandiko zisomwa n'abantu bose Yakobo nawe aragaruka aravuga ngo nuko bene data uko twari turi cyagiye duhindukire tuve muri bwa bwiru ahubwo tujye mu buntu bw'Imana rero urabwira abandi batekinika cyangwa abatekinikwa oya ndabwira ari abatekinika ari n'abatekinikwa
bose utekinikwa ese uwo muntu uhora hanurira umuntu umwe umuntu uhora hanurira umuntu baziranye wowe wagiye ukaza uturutse za Nyamata uje Kigali Nyamirambo numvise rizavuga uturutse uturutse za Gisozi ugiye gusengera Remera Kimironko ibintu nk'ibyo byose so urumva rero abantu bagira amaso barebe umuhanuzi nahanura ubanze wumve ni umuhanuzi koko arakubita ku akungusho cyangwa rimwe arashakira barabahinguranya reka twumve ikibazo hano ndashaka kubaza Pastor Claude hari ukuntu muba muri abakristo baba ari nko muri sare ushobora kugira amayerekwa y'abantu 800 icyarimwe amayerekwa y'abantu 800 icyarimwe Yesu yajyaga mu giterane agakiza batatu agakiza icyenda hari nabo yakijije bari icyenda nyuma hagaruka gushima umwe rero biterwa n'umuntu ariko urabanza ukareba Imana yaduhaye amaso kugira ngo twite iduha ubwenge iduha ibitekerezo iduha kureba no kwitegereza no kumenya bene abo ntibazabura kubaho Riza se ubona nta rujijo biteye ku buryo ito amatorero n'amadini atandukanye ugenda usanga bose bahanura bafite ubuhanuzi ubuhanuzi nta rujije ubona we biteye nk'umupasiteri uyu munsi wa none icyo nakubwira nk'umuntu mbajije nka Donayi cyangwa se Kwizera Yusuf musubiza abadukurikiranye mwese abantu babuze kwicara mu ntebe z'itorero ngo bumve ijambo ry'Imana bumve ijambo icyo ribabwira ahubwo bashaka ubupfumu bajya kuraguza mu bantu nabo batiraguriye ubwabo nuvuga ngo abantu bashaka guhanurirwa kuruta kumva ijambo ry'Imana turabona ntacyo aba pastor naba apotre n'abakibose barenganyaho abaturage nta karengane karimo mbo ntabwo ndi mu mitima y'abantu bose uyu munsi wa none harababikora harabatabikora kuko urumva na Yesu na Yesu Kristo yaravuze ngo muraboneye ariko si mwese so urumva rero ntabwo navuga ngo abantu bose ngo ntabyera ngo de harabakora amahano hari n'abatayakora icyakoze abo babikora nabagira inama kubireka no kugarukiraho abakora ibimeze nk'ibyo guhamagarariza bakamuha 300,000 kugira ngo rizabe ahinduke umuzimu abazimu bamuvugiremo kandi atabarwaye mu izina rya Yesu uyu mukobwa ndamusengeye Imana imukomeze imizimu yabo ibakurikirane urakoze Liza turashoje iyo tarenzaho ngo imizimu yabo ibakurikirane kumenya ko yinkizemo nta muntu nyizera ngewe amurikize nta muntu nyizera izina rya Yesu imizimu isubiraho yavuye urakoze Liza pastor reka mukanya gato turashoje nuko ibyo bikorwa bikorwa wabikoze mu rusengero rumwe cyangwa n'ahandi birakorwa uko amakuru ufite nge mbizaho nabikoze ariko n'ahandi buriya barabikora none se urumva uwo mupasiteri ari wavumbuye iyo diro yaguhagaho nyine cyangwa n'abandi yahaga ntabwo mbizi kuko nge namenyaga ibyo twagiyeho inama ntabwo namenyaga ibyo yavuganye n'abandi watanga inama zimeze gute kubabona mukoreshwa imirimo nk'iriya ari y'ibinyoma cyangwa ari arite nta nama mbahaye uzumva harimo akantu azagenda ry'amafaranga yitahire bari ababeshwa ababeshwa bazihangane none se ko bizeye abantu kurusha Imana niba umuntu yicara mu rugo akumva ko atakisengera ngo Imana igire ikimumarira akarinda yahaguruka akajya kwizera Claude cyangwa Eric ngo namusengera bari utuma Imana imuha reka bajye bayabarye ariko Riza wemera ko Imana iriho ndabyemera wemera ko Yesu wemera ko Yesu akora ibitangaza ndabyemera cyane ndetse wemera ko umwuka wera w'Imana akora cyo umwuka wera ntabyo nzi gusa nzi ko Imana iriho kandi ikora pastor wibaza ari zibazo nk'ibyo nkugiye kumushyira mu rusengero hano turi mu biganiro yashaka narunshyiramo njyewe ibyo by'umwuka wera icyo nkora ni ugusengerariza kandi uramusengera ibiki Riza urumva kuko buriya Bibiliya avuga ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana batsindishizwa n'ubuntu bwa Kristo n'ubuntu bw'Imana rero Pawulo aravuga ngo kera twari imbata ariko ubu twari abatuwe rero ndashima Kristo Yesu ko ibyo inkozi z'ibibi kuko abo nabita inkozi z'ibibi abantu batinyuka bagahimbira iby'Imana bakavugira Imana ibitangaza bagakorera ibitangaza nka bya bindi bya Sarongo byo ku mazi ari byo yongwe na Sarongo bapfaga urabyumva neza so bene abo ngabo bose nasaro ngo babipfaga bate ikigano kirashoje ni oya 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 hari akantu ubushyizemo ashyizemo gake so urumva sarongo ushaka umupinga aposto yo ibikorwa by'urukundo sarongo akora hari umupasteri urabikora Sarongo ni mukiwe reka mutwongere ikindi reka tuzakora urakoze tuzakora ikindi kiganiro turagushimiye pastor kwa witabira utumire Imana ibahe umugisha kandi mu
abantu bose badukurikiranye kuri Kwizera Yesu TV no kuri Adonai 150 tubifurije umugisha w'Imana abakristo tubabwire ngo nimugube mwitorero gumaho wahamagariwe gumuko wahamagawe ijambo ry'Imana riguturemo ntugakunde kujya gupfumaguza ngo urajye gushaka ubuhanuzaho butari kukuri ukubwira ngo numuhanuzi numuteka mutwe keshi ni uzabona abantu buzuranye mu rusengero keshi nibasoma ijambo ry'Imana ahubwo avuga ngo Imana yambwiye Imana yambwiye Imana yamubwiriye yese yasomye ijambo ry'Imana ko ari yo muyoboro w'ijambo urakoze cyane pastor Liza uravuga iki kuri ikiganiro dukoranye je ntacyo mvuga icyo navuga nuko hataje mo blague mujye mushishoza mureba abantu mugenda mwizerera muri bo mugabanye kwizerera mu bantu mutabanje ku verify neza ngo urebe ngo uwo muntu ni muntu ki yego kuko byaguteye igikomere cyangwa ikibazo ufite ngo igiye ki byaguteye igikomere igikomere yarakigize yatakije ntabwo yari kubitubwira no kuvuga ngo ntago nishimye kandi ntago nishimye sina nabikunze gusa ngiye cyo nashakaga narakibonaga singisenga ariko kuba nta ngiyewerega ariko nimukavuge ko gusenga ari uguhora umuntu yambaye costume nk'izi ngizi z'ibibabi ari uguhora umuntu yambaye amakanzu agera ku birenge umva mbabwire gusenga ndasenga nge ntago nemerera mu gutemberana bibiliya sinemerera mu myambarire y'abakristo nge nemerera mu mana urakoze cyane ariko ugomba kugira n'ukuyobora kuri iyo mana pastor twase inyobora hose kubera iki ngenda hayobe ndaha yabe wahiri oyariza ugomba kugira naho uteranira ukagira itorero ubarizwamo icyo nicyo kintu cyane pastor twabashimiye asante sa wakoze riza murakoze cyane namwe ibihe byiza kuri mwese mudukurikije ibihe byiza turabakunda kandi tuzongera tubazanire abatumirwa bameze nk'uko bafite ibintu byinshi bagiye bakorerwa ndetse byanababaje murakoze cyane tubashimire mwese kuri Adonai 150 TV ndetse no kukwizera Yesu TV mwese mugire ibihe byiza turabakunda bye bye amen amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si